Mugabo mwiza, mugabo nkunda. I can't believe the day is finally here. The day to celebrate our love. February 24th, 2017, when they introduced you to me. I did not think that our introduction would end up with our beautiful journey. My love, we have passed through so much, but God knew this from the beginning. He prepared everything the way it was going to happen, because if it was for our knowledge, we would not have made it to this beautiful day. Umugore mwiza wandutiye abandi, umugore mwiza bwiza bwanje, rubavu rwanje, nzogukunda iteka ryose, nzokubera inyenyeri itazima. Umugore mwiza w'imico yihariye, wambereye intwari. Nanone umpinduriye amateka, umpinduriye izina, unshize mu bandi bagabo. Nanje ngusezeraniye ko tuzosenyera ku mugozi umwe, iteka ryose, ibihe byose. Mwami Yesu uzobimfashemwo. Amen. I love you. I still feel like it's a dream. Can you imagine? After the ups and downs, we are finally here, going to live together. God, you're amazing. There is no words to describe your work. Babe, our love is a testimony to so many, but it's a beautiful story for us, written by God Himself. I love you so much. Let's go put a ring on these fingers, babe. I am officially announcing to you this is Mr. and Mrs. Cloud Mugisha. Twenze akaryoshye ariko garanyobwaho nabeza gusa umutima utuje umutima uke. I set out on a narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost a time or two, wiped my brow and kept pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. That every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on
that God bless the broken road that led me straight to you. Yes, it did. I think about the years I spent just passing through, lying to have the time I lost and give it back to you. But you just smile and take my hand. You've been there, you understand. It's all part of a grander plan that is coming true. Every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true. I want to ask them, Mumekuja hapa kwa hiari yenu have you come here willingly au vyagenze gute? or have you been pushed? Ndio. Wamesikia? Lauda ndio. Say louder, say louder, Hallelujah. yes. Sasa nitawaongoza kwenye kuweka ahadi. I'm going to lead them to make the vows. Naanza na wewe mwanamume, I'm going to start with you. sema mimi Cloud Mugisha mimi Cloud Mugisha ninakuchukua wewe Vanessa Nakuchukua wewe Vanessa kuwa mke wangu wa kukuoa, kuwa mke wangu wa kukuoa, kuishi na wewe kuishi na wewe siku zote siku zote katika hali zote katika hali zote mpaka mauti itatutenganisha. mpaka mauti itatutenganisha. Jamani, mmesikia si ndio eh? Have you heard, guys? Haleluya! Hizi zinaitwa pingu za maisha, unajifunga hivi. Twende Vanessa. Mimi Vanessa Mukaishire Mimi Vanessa Mukaisire ninakupokea wewe Cloud Mugisha. ninapokea Ninakupokea. Oh, okay. I take you Cloud Mugisha I take you, Claude Mugisha, to be my husband to be my husband in a marriage, in a marriage, to hold and to keep, to hold and to keep, for better or worse, for better or worse, until death do us part. until death do us apart. Hallelujah. Just hold. Baba, ninakushukuru kwa tamko hili. Tunao mashahidi hapa, lakini shahidi mkubwa ni wewe Yesu. Asante kwa uaminifu wako wakati huu. Katika jina la Yesu, amina. Sasa ili kuonyesha dhahiri kwamba hiyo ndio kitu mnataka kuifanya, To show openly that this is what you are willing to do. kuna vitu vyovyote mmevileta hapa. There are things that you have brought here. Aha, naona umeleta pete. As I can see, you brought rings. Hallelujah. Naona hii pete As I can see, this ring, haina mwanzo wala haina mwisho. it has no beginning, no end. Hii ni kuonyesha kwamba upendo huu hauna mwanzo wala hauna mwisho. This to show that this love has no beginning and has no end. Basi nitakuomba Cloud, I am asking you, Cloud, to put this ring on Vanessa's finger. na wakati unamvisha utasema hivi: And as you do that, you'll be repeating this word. Vanessa, ninakupa pete
Vanessa, I'm giving you this ring dalili ya upendo wangu kwako as a sign of love, my love to you, na uaminifu wangu kwako and faithfulness to you siku zote all the days mpaka kifo. till death, in Jesus' name. Amen. Sasa zamu yako Vanessa. This is your turn, Vanessa. Cloud, Ninakuvika pete hii. I give you this ring I give you this ring as a sign of my love kama alama ya upendo and fidelity na uaminifu always to you kila wakati until death. hadi kifo, In Jesus' name. katika jina la Yesu. Amen. I didn't say loud, but it looks like he wants to look at her and then reveal Atampa lile busu la kweli. her beauty and then kiss her as they are officially joined as husband and wife. Tena nafungua taratibu. Hallelujah. He is revealing the beauty just slowly. Let's make a round of applause, guys. Hold her tight and kiss her. Ndugu zangu katika jina la Yesu, My brothers, in Jesus' name, sasa niwatambulisheni kwenu I am announcing to you, rasmi. I am officially announcing to you, Hawa ni Bwana na Bibi Claudia Mugisha. this is Mr. and Mrs. Cloud Mugisha. umugisha ababombi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe ugikurikirana imyaka ibihumbi ukabisohoza manurera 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 Basi vijana wanafuata na wachungaji watafuata. Yes. Ilondoloze uhambe nami zungangishila Hallelujah. dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami
wami awukulana. They came through in this bitch and they was swerving. I can't believe the blood ain't on my shirt. Because he got hit close range. We be talking stick talk, we be talking bricks too. We be talking lick talk, and I'm a fucking bitch too. I ain't got no manners. Ain't this what they been waiting for? You ready? I used to pray for times like this, to rhyme like this, so I had to grind like that, to shine like this. In a matter of time I spent on some locked up shit in the back of the paddy wagon, cuffs locked on wrist. See my dreams unfold, nightmares come true. It was time to marry the game, and I said, yeah, I do. If you want it, you gotta see it with a clear eye view. Got shorty, she tryin' bless me like I said I chew. Like a nigga sneeze, nigga please for them tricky squeeze, I'm getting cream. Never let them hoes get in between of what we started. Little nigga, but I'm lying hearted. They love me when I was stuck and they hated when I departed. I go and get it regardless. Draw it like I'm an artist. No crawling, went straight to walking with foreigns in my garages. Or foreign bitches menaging, fucking sucking and swallowing anything for $1. They tell me get him, I got him. I did it without an album. I did this shit with Mariah. Little nigga, I'm on fire. Icy as a hockey ring, Philly nigga, I'm flyer. When I bought the Rolls Royce, they thought it was lease. Then I bought that new Ferrari, hey to rest in peace. Hey to rest in peace to the parking lot. Phantom so big, can't even fit in the parking spot. You ain't talking about my niggas, then what you talking about? Gangsters move in silence, nigga, and I don't talk a lot. I don't say a word. I don't say a word, was on my grind and now I got what I deserve. Fuck nigga, hold up, wait a minute. Y'all thought I was finished? When I bought the ass tomorrow, y'all thought it was rented? Flexing on these niggas, I'm like Popeye on the spinach. Double M, yeah, that's my T-Rose, hey, the captain, I'm lieutenant, I'm the type. Hey! Chichi! Amashi! Hey, hey! This is another Tolio. For my man. Make I tell you waiting happen for a bullet. Oh, this big party inside my bullet. I went there with my best friend Kule. Kule they there with the girlfriend Shule. Ghetto girls then they like Takasufi. So many pretty girls they inside my mule. I just the one that said which can party, yeah. Everything yakba, everything there. I get many girls with them they come from me. AJ boys then they like to throw me. Oh my God. Bon, il est 13h! 13h! Amashi match coup 13h! Go show there! Amashi match coup 13h! What's up, son? This one de tout ce qui respire, nous l'éternel. Que vous soyez près des positions. C'est le moment de louer les seigneurs. Alléluia. Show me the love! Yeah! Amashi! Yaga. Hey! Get down! Are you gonna dance you? If I show you my money, are you gonna dance you? If I show you the way, are you gonna dance you? If I show you my pocket, are you gonna dance you? If I show you my money, show you the money, baby dance from you.
Okay, I want to tell you something. I'm really hoping you will listen to me. But in my eye, you find a fucking break. Okay, I want to tell you something. I'm really hoping you will listen to me. If you know how you dey cause it drop, shit, you know go in person. Love the way you dey dance, girl. I ain't made you. Why get kind of fire? Mommy, be cool. Let's hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. I said hop in my Maserati. Hop in my Maserati. And I wanna see you go down. Yeah, say me I love the way you take on. Hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. And I just wanna see you ride. Somebody needs somebody. I I'm on check. Follow me. Somebody needs somebody. Let me give you butterfly. Baby, yeah. So najua siku kuni leo. Hello, baby. So najua siku yetu leo. Hello, baby. So najua nakuoa leo. Hello, baby. Nile kitu nikata leo. Hello, baby, baby, baby. But when you sweet pie, my sweet angel, my oxygen, you say yes I do, baby yes I do, say yes I do, baby yes I do, say yes I do, baby yes I do, yes I do, baby yes I do, yes I do. Nakubali mwito wako, nasitola fetu. Nakubali mwito wangu, fall in love with you. Hello, baby. I'm ready to spend my life with you, baby. Yes, I wanna be your only tell you yes. My other love, I didn't like you, yes. Let me take my finger, put a ring on it. I thank God for our love, baby. Nagira ngo nkubwire yuko twaje tubazaniye umugisha. Ukubona twaje turi beza benshi gutya, twaje twese turi mu ndirimbo imwe. Iyo ndirimbo yitwa Vanessa. Iyo niyo ndirimbo twaje turirimba. Kandi nabonye na Jean Claude yayikunze. Nakubwiye yuko twazanywe n'inkuru nziza, twaje tuzanye umugisha. Ndabizi ko iwanyu musoma ijambo ry'Imana, kandi rirambwira ngo urugo rwiza n'amatungo umuntu abihabwa na se, ariko umugore mwiza akamuhabwa n'Uwiteka. Ahandi kandi ijambo ry'Imana rikambwira ngo ukurusha ubonye umugore mwiza ababonye ikintu cyiza, ngo kandi aba yakiriye umugisha uturutse ku Mana Data. Ni nayo mpamvu nakubwiye ngo twazanye umugisha. Vanessa, haguruka. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Ehe, mwaratugendereye muratubwira ngo mufite umuhungu witwa Jean Claude. Mutubwira ko mwabengutse umwana wacu, hanyuma
muranamudusaba. Ntabwo tubaziho ingeso mbi, twamenye amakuru meza ko mwamenye Imana, nta nzigo, nta nzika, nta mpamvu n'imwe yari kubasubiza inyuma. Hanyuma turamubemerera, ariko tuzi ko muri abakirisitu kandi mwabyaye munarira gikirisitu. Turanabashimira yuko mutigeze mwemera gushukwa ngo umwana wacu mu mucyure nyakijoro. Muduha umwanya, turamutegura, turamusiga, turamwambika, dusezerana umunsi tuzamubahekeraho. Uno ni wo munsi. Ukubona uku ababyeyi baberewe, ukubona uku dushima Imana, ukubona uku tuguwe neza. Icyambere nuko dushima Imana ko yabibayemo kandi yamuturereye ikamukuza, ariko hirya yo kumukuza ikanamukuriza mu bwiza bwayo. Icyo tukibona ko ari cyo giciro cya mbere, ari naho umugisha uturuka. Icya kabiri, tunezerewe nuko mwatwakiriye neza. Ikindi cya gatatu, tunezerewe Imana yuko yaduherekeje tukaba tuje guhigura umuhigo. None mubyeyi uzarama, nagira ngo nguhereze umukobwa wanjye Vanessa, ariko ndabizi ko usaba utisabiraga. Ndamuguhaye ngo munshyirire umuhungu wawe. Kare umuryango wacu. Amashyi menshi cyane. Amashyi menshi. Amashyi atari nk'ay'abakonseye ariko tubashyiremo ordre. Impamvu mbabwira gukoma amashyi menshi nuko umuntu bamuhamagaye ngo ajye kuba umugabo w'ibintu batamusobanuriye. Amaze kugera aravuga ati dore bamfatiye mu nzira barangije baranzana kugira ngo njye kuba umugabo. Ati ubwo rero nubwo bwose nabaye bamugasanga atari byo, nimuze kuza kumfunga ahubwo mufunge umuntu wanzanye kugira ngo njye kuba umugabo. Impamvu mvuze aya magambo rero, turagushimiye by'umwihariko kuko umugabo nuvuga kandi agasoza icyo yavuze. Amashyi menshi ku muryango wacu. Ikindi rero, Bibiliya iravuga ngo ntimugakore ibyaha mwigiza nkana mumaze kumenya ukuri. Ukuri turakuzi. Umuhungu wacu turamufite, ni mukuru, yarakuze, atubwira ibyifuzo byinshi bitandukanye. Twamujyanye mu mashuri, turabanya amafaranga ariga, dukora gahunda zose twagombaga gukora nk'umuryango, ariko hari ikintu kindi tudashobora gukora keretse Imana yonyine bidufashijemo. Icyo rero nicyo yatubwiye, aravuga ati babyeyi dufite amafaranga turakize, ariko hamwe n'ayo mafaranga hari ibindi tudafite. Ibindi tudafite rero nibyo mwatuzaniye kandi Imana ibaho umugisha cyane. Muhungu wanjye rero nashaka kugira ngo uhaguruke ujye juru. Amashyi menshi cyane. Numara kujya juru wegere hano. Akira uri umugabo umaze gukura, kandi ubwo ukuze mu muryango wacu, kera utarabyiruka hari icyakwi utarakura neza ngo ugeje urugutyo umusore ugaragara umeze neza wijigija, umeze neza uhagaze w'ibigango, ntabwo ari kwemererwa gusangira na so. None ubu ngubu guhera uyu munsi, kuko wabaye umuntu w'umugabo kandi wakoze igikorwa gikomeye, ukabasha gukora umuryango wa Ndayikengurukiye ukawuzanira ikintu cyiza, gutyo uhawe uburenganzira bwo kujya usangira na so. Mumuhereza amashyi umusore. Ikindi ndakubwiye ngo amaso y'ubusaza ntabwo abasha kureba neza ngo agenzure, ariko mu kureba ngewe ndebera inyuma, ndashaka kugira ngo ndebere urebe ngo ibyo wadutumye wagiye utubwira buri gihe, utubwira ko byinshi twabishoboye, twakuriye amashuri, twarishye buruse wifuje, twazanye byinshi bitandukanye. Noneho ibyo wadutumye kujya gusaba muri uyu muryango wa Mukezamfura, tukajyayo ukatwemera ko turi abantu beza nta kibazo, kandi bagasanga yuko mu kuragira amashyo ku misozi, mu mibano, mu gutambuka mu biyaya no mu misozi hatandukanye, bakagenzura bagasanga nta kibazo na kimwe dufite.
Bibiliya iratubwira ngo abaregaga Daniel abaminisitiri 123 ngo baramugenzuye baragenzura basanga nta cyaha na kimwe bamubonyeho, baravuga ngo bazamufatira ku Mana ye. Natwe rero uyu muryango wa Mukezamfura Gregory, ntugire ngo wapfuye kuza gutya gusa tuzanira uyu mukobwa ikibaruta mwiza nk'uko nguko, nuko babanje kugenzura bagasanga nta kibazo dufite. None musore wanjye jya juru urebe, niwo wagiye gusaba baraduturikinze cyangwa niyo washakaga umbwire, numara kumbwira ndakubwira igikurikiyeho. Banza ugenzure neza urebe, kuko ino hangaha ntubona tumaze iminsi twambara amamasike. Abashinwa ngo bashobora kugenda bagakora maske ikaba the same person nk'umuntu. Banza ugenzure rero urebe, uvuge ngo babyeyi uyu muryango wa Mukezamfura Gregory, ibyo twawusabye nibyo wakoze, kandi nanjye ubwo nagiye kureba for the first time, ubwo narebye bwa mbere, ibyo narebye nibyo nukuri. Igenzurire. Nagenzuye je mbona ari byo. Neza nta kibazo. Nta kibazo. Amashi menshi cyane. Uko tumaze kuva hanga nta kintu wagira, ubwo niko bimeze. Ndagira ngo nongere ngushimire. Ngaho rero muramutse umubwire ngo kaze mu muryango mugari wacu wandayikengurukiye, uti tuzajya tugufata neza, tuzajya tuguhereza amata, tuzakomeza gukurikirana ibintu byose wajya gurya, tuzanarushirizaho, tuzagukundwa tugukundwa akaze, uzakomeza kuba imfura mu muryango wacu mugari. Imana iguhe umugisha. Yabonye yuko bidakwiriye yuko mugisha aba wenyine, yabonye ko akwiriye umufasha, yabonye ko akwiriye umwitaho. Bateka uhamariwo naramubonye agorora ikime, akebutsa ndetse icyo kibi icyaha mu bibimbuye mu buhanga, kikamurangiza mu gituza, kikamutembera mu mukondo, numva inkongi n'imikome, ikibatsi cy'imama mu gihumbi, n'igicumbi igicu nituze, n'igicaniro cy'urukundo, yarugukwizaho rukakota, ntunakagukera ugashyura uruhimbi, ukumurimba ugashyura uruhimbi, ijoro rikimuka ukimurata, wanyira nuhura n'ibihinda akamungaho kumva, namuhera bugihumura, umunsi ukira nkimuhugiyeho, nyamvuna umurimo anabusatangira akaririmbo, sanze rihogoza ndatuza, nkomeza kumva uwo muhogo atunze, uko nakara ibyo byiza, nsuma wese mugwa mu byano, nsanze ari juru ry'umwezi. Amashi menshi cyane n'abatarutwa n'urutandukanye rw'ubutaka bashaka batinyera ngo bucye butuguragure rutakabize imbere ngo bose mugaragara muko bigira isaha muri ngoma n'umugabo uri mbasa wanyiraza rwose murebe bamwita Mugisha. Muzabyare muheke mubyare hungu nakobwa we,
amashyi menshi kuri intore yacu dore icyo bita umudiho muhaguruka tubyine natwe bi rugambe n'urushinga aremeye kurushinga tubaragije imana we tubaragije imana izazima amashyi hashe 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 emera cyane we emera cyane we kurushinga nguyu wemeye kurushinga amata kw'abashingana we kurushinga emeye kurushinga agakoni k'abakobwa we emeye kurushinga igakoni k'abakobwa gatakara ntibatahewe igatakara ntibatahe batinzwa n'ugatenga we emeye kurushinga amashyi menshi cyane Ganyobwa we nanga Ganyobwa barungi yarira Ibakabigabiwe nanga Ibabije n'amayarira Edore twenze twenzaga ryoshye ariko garanyobwaho nabeza gusa cyane umutima utuje umutima ukeye uwo niwe dusangira kuri iyi ntambwe iwacu nibanaye mama u Rwanda rwagihangariwe ganyobwe we naka ganyobwa barungi yarira itwabivuganyeho bambe itwabigiye w'inama ganyobwe we naka ganyobwa barungi yarira kubera ibyishimo n'urukundo dufitiye umuryango kandi turabashigikiye cyane turabakunda twese niyo mpamvu twese turi hano ndi kubona buri muntu afite akamwenyu ku maso n'ibyishimo byinshi twari twatekereje ngo bajya bavuga ngo umuntu ukunda nta kintu na kimwe wamuha ku isi kuko ibyishimo ni umuryango bajya bavuga ngo iyo ukunda umuntu ujya umuha inka umuryango wa Vanessa na Mugisha tubahaye ishashi y'inka umunsi bazaba bageze mu rugo batuje tuzayibajyanira bazakura ubwatsi sinzi ukuntu bizagenda ariko bizaba murakoze cyane nje sinzi wenda ntabwo mumuzi ukuntu ameze Mugisha yafashije abana bo ku muhanda akabagaburira hajyaga haza abana mu kazi bakaza bashonje bakaza baje kureba Mugisha akabagaburira uzamufashe uzamukunde umwiteho ikirusho cyose uzamubore ku nshuti ziwe Mugisha akunda abantu ahantu azajya ajya mu nshuti ziwe azagura agira umuryango agira inshuti nyinshi ntuzigere umubangamira uzamufashe kuko ni umuntu w'abantu Mugisha izina ryiwe niwe muntu kandi nawe ndabizi ko uzabikora umwana mwiza kuva kera ndabizi ko uzabikora mugihe mwifurije urugo rwiza uzagira urugo rw'umugisha hari ijambo papa yantumye hari impano papa nawe yakugeneye yampaye gusa urabizi ko dukoresha interineti n'ibintu nk'ibyo ngibyo hari icyo ndi buguhereze yampereje kugira ngo nkugezeho aragukunda warakoze kuri byinshi wakoze Imana iguhe umugisha kandi uzagira urugo rwiza muzabyare hungu na kobwa
tuzaza kurya ubugari. Imana nizamfasha nkabyara umwana w'umukobwa nifuza ko azamera nka Vanessa. So I think that speaks a lot of volume. So Vanessa, nukuri sha sinzi icyo nakubwira. Today was a very beautiful day. Imana nayo yaduhaye weather nziza. Sinzi ukuntu nabivuga mbega, I'm speechless. Nishimye cyane. I'm very happy that everything worked out the way we didn't even imagine that it was going to work out. Ndashima Imana cyane kuba uno munsi ubashe kubaho bikarangira mushiki wacu yicaye ahangaha afite umugisha w'ababyeyi, afite umugisha w'umuryango, afite umugisha uturuka ku Mana ndetse no mu mategeko. Bivuze ko ibyo umubyeyi wese yakifuriza umukobwa wiwe uyu munsi turabifite imbere yacu. So ni iby'agaciro ku buryo budasanzwe, biragoye kugira icyo umuntu yabivugaho, kandi buri wese wafata aka kanya ntabwo yabura icyo avuga mu bihe nk'ibi ngibi. Reka mbatera agastori gatoya kuri Vanessa, nigeze kukavugaho ariko ndagasubiramo, abakwinze barabizi narabivuzeho. Vanessa rero ukumubona yari umuntu wizera ko umugabo azava mu ijuru akaza akitura hasi bakajya mu nzu bagashakana. Ntabwo yumvaga ko azaza akamutereta bisanzwe, yumvaga azava mu ijuru gusa bakabana. So abantu bakaza Vanessa wapi, abantu bakaza Pase wapi. Noneho Vanessa rero mugisha igihaza, ndabyibuka twari twicaye ari kuri Saint Valentin, barengeye kubivuga byose. Noneho ubwo aratangira turavugana kuri phone na Bea ari kuri phone turi kumwe na Vanessa. Noneho Vanessa mbona amwakiriye bitandukanye. None ndavuga bigenze gute? Ati sora tureka nkubwira. Vanessa buri gihe nahoraga maze none akavuga ati uwanjye naza nzabimenya. Nkavuga se uzabimenya gute? Ati nzabimenya. Noneho icyo gihe rero avugana na Mugisha ahita changing, atangira kuba interese cyane. Ndavuga se Mugisha bimeze gute? Arambwira ati rero sora tureka nkubwize ukuri. Ati Mugisha ukuntu avuga bebe, ati ukuntu amamagara bebe n'ahandi bisoundinga different. Ndavuga what? Noneho njye ndavuga ati reka duhamagare Mugisha numva ukuntu avuga iyo bebe nanjye uwanjye atazaza nkamuyoberwa. Duhamagara Mugisha turamusanga avuga bebe numva ukuntu bisoundinga. Mugisha nawe biramucanga. So mu by'ukuri Vanessa iyo bebe niyo yicaye ahangaha right now, babaye married, kandi yari telefone gusa y'iminota nk'itatu bitangira. Imana izabubakire. Icyo twababwira ni ugusenga, ikibagejeje hano ni urukundo, ariko ikintu kizabubakira ikabageza kure ni Imana. Tubifurije kuzagira urugo rwiza, muzabyare hungu na kobwa, kandi muzakomeze urukundo mufite, kuko hari imbuto nyinshi mwagiye mutera muri twebwe twese hano. Turabashimiye, mwitwaye neza mu gihe cyanyu, kandi tubashishikariza kuzakomeza gutyo. Turashima Imana yatubereye umwana mwiza, kuva ari umwana muto kugeza aho ageze iki gihe ashatse. Ngiye nk'umubyeyi wamureze n'abavandimwe babivuze, turagushima mukobwa mwiza, warakoze, witwaye ko abari bitwara. Turavuga ngo Imana iguha umugisha, izaguha umugisha mu rugo rwawe. Uko wambereye umwana mwiza, nawe abana bawe uzabyara bazakomereye nk'uko wamereye. Kubw'ibyo rero twateguye impano. Twateguye impano, nimuyikurikiza uko ivuga izabagirira umumaro, muzagera kure. Yesu ashimwe cyane.
nimuyikurikiza mugakurikiza amagambo ari muri iyi mpano mukagenda uko ibabwira mukazajya mupfukama mugasaba Imana yo mu ijuru ibagejeje iki gihe ikabarinda muzagera kuri byinshi. Twatekereje yuko niba tububakiye urugo igihe kizagera bunguke umuryango babyare, nibyo tubasabira. Turavuga tuti ni byiza ko abana bacu kugira ngo tububakire dutekereza ko twabaha inka y'ishashi ikazabakamira amata mukazayanywa mukanezerwa kandi mukabaha n'abana banyu muzabyara kuko tuzi yuko muzabyara. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka iyo atanze umugisha ngo ntiyongeraho umubabaro. Imana ibaha umugisha. Ariko twebwe dutanze inka yonsa, amen, kugira ngo izajye ikamirwa Vanessa, hanyuma mugisha azajya ayikama Vanessa yakira amata ayatereke azimanira abashyitsi. Amen, amen. Nukuri turanezerewe cyane. Imana ibaha umugisha, tubasabiye urugo rwiza, muzabyare muheke hungu nako, kandi nukuri muzakira abashyitsi mu rugo rwanyu. Imana izabaha umugisha. Vanessa, nukuri utwaye marayika mu rugo rwawe, kandi uzabimenye yuko ufite umumarayika mu rugo rwawe. Sheri, ndakubwiza ukuri ko Samariya ntabwo azaba wenyine, na rimwe we will always be there for her, kandi Imana izabubakira urugo rwiza. Nanjye mbahaye inka. Muzamenyane aho uzumva hadashoboka ujye ubwira mugenzi wawe, mubwira uti muvandimwe dukora iki, n'inzira murahana inzira, kuko duhura n'ibibazo ibyiza n'ibibi, kandi barakubwira ati niba uzakunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, haba mu byiza haba no mu bibi. Ain't gotta say too much, just Mugisha, this is our daughter. She has a big family, a supportive family, a strong family. We're not too far. We in different places, but we can come at any time. Sounds like a warning. No. It's not a warning. It's not a warning. Cherish her, be good to her. This is a hard one to give away. All right, that's so sweet. It's the truth. It's a hard one to give away, but it wasn't up until this moment that we really understood that it was time. Vanessa's growing up. She's a woman. She's a wife. So congratulations to you guys. Vanessa, I grew up with her. Nakuze mubona, twarabanye, twize ku ishuri rimwe. I've seen her growing up, and the fact that she's now a grown-up woman and she's married to Mugisha, I'm very proud of this. I'm very happy. This is an add-on to our family, and thank you guys for being here, and God bless y'all. Thank you. Namba ichezi chera shenge davizi uri mwiza. Hey, tell me now, baby, what you see. Tell you what, baby. Hey, unutirisi. We go where? We go Chicago. Changwa zakujana. Yeah. Hey, gacheya murukundo ni gacheya mukobwa mwiza Vanessa, ndamutse nkubuze ndanakwimanika kugeza ku mwuka wa nyuma nzahumeka nzaba nkigukunda mw'ifirimbi ya nyuma y'ubuzima nzaba nkigukunda nzongera nzizirenga nkigukunda nkigukunda
wanjye tubyinire umujyani wacu urumva umerewe ute ni mu bicu ahantu heza ahantu naba n'imvura itagwa izuba niriva sindatogora inkuba mwegere n'uwawe waramusabye uramukwa mwegera kubyinisha kwibagiza izo wamukoye is where I belong from this moment on. Yeah! Are you ready? Yeah? Let's go. Yeah, macho! Haja mchimanyane. Chimanyane. Chimanyane. I need no permission. Did I mention? Don't pay him any attention. Cause you had your turn. Yeah, tabuka soso. All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, all the single ladies. Yeah. Tumeteremene soso. Put your hands up in the club. Just broke up. I'm doing my other thing. Decided to dip. Yeah. Now you want a trip. Yeah. Another brother noticed me. Yeah. I don't wanna be a player no more. Yeah, I don't wanna be a player no more. Because I am baby, take out. I am baby, take out. I'm in love with you, and I'm in love with you, baby. My money, my body, now your own, oh baby.
ugashira umuziki ukaba nk'umuti indwara barwaye bakayikira bagatangira kwikinira umuziki bakikinira ukane bakakwishimira umuziki tukawuceza ubuzima bukendereya